Njye ndasaba ngo banyishyure amarinete yanjye kandi bareke kuba nimba bashaka amafaranga y'irondo bajye basanga umuntu nk'uko basanzwe bamusanga mu rugo abishyure ku mutekano. Naho gushinga bariyeri mu nzira ndumva ntacyo byaba bimaze. Kwishyuza ntabwo ari ukurwa, noneho bafite inkoni bagendesha bagira ngo baba bagiye kuragira nk'inka. Reka nk'ubu niyo bantu bise bahita bambyimbisha ukuboko. Ni mu rukerera rwo kuri uyu wa gatanu nibwo umubyeyi witwa Bazubagira Clementine utuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kimisagara yari arimo arerekeza mu mirimo ye nk'uko bisanzwe akaza kunyura mu murenge wa Nyakabanda bikaza kurangira akubiswe n'abashinzwe gucunga umutekano bazwi nk'abanyerondo nk'uko adusobanura uko byagenze kugira ngo ashobore kuba yakubitwa aka kageni. Namanutse abanyerondo nyura muri Nyakabanda basaba ngo amafaranga y'umutekano ndabwira ntabwo mba muri Nyakabanda banga kubyumva. Nari mpanukanye n'umwana wanjye w'umuhungu ufite imyaka 20. Ndabwira nti mureke tujye mu kazi twe ntabwo dutuye muri Nyakabanda. Ati hoya nimba utuye muri Kimisagara agaragaza ko wishyuye irondo. Mesaje y'uko nishyuye irondo. Ndabwira nayo mfite. Noneho manutse ngiye umwana wanjye baramusigarana. Ndabwira se murasigarana umwana kandi n'ubundi tugiye mu kazi twese tuzindutse. Ngo nsubiye inyuma tugira ngo dusubire mu rugo n'ubundi ko kujya gukora byawe byanze. Mpura n'umunyerondo ahita afata umwana. Ajya kumukubita n'ubwo ni winkubitira umwana ntago nakangana kumukubitira umwana mpari ndi nyine mugiye nyivuga gutyo ndi kumumukiza ankubita inkoni y'akaboko dore ukuntu imeze amarinete yanjye arameneka ikanzu yanjye nayo bayica bayinciraho ukuboko kuva akomeza asaba ko inzego zijya zitandukanye zakagombye kwinjira muri iki kibazo ndetse aba banyerondo bamumereye n'amarinete bakabasha kuba bayishyura njye ndasaba ikintu cyambabaje cyane ikanzu ntimbabaje ahubwo mbabajwe n'amarinete yanjye nareberaga uwo munyerondo twarwanye ni wowe wabikoze washaka gukubita umuhungu wanjye ariko n'abandi nabo ntago babigeraga bavuga ati reka umuntu ahubwo bamushyigikiraga n'abagenzi bari bamanutse nabo bagiye mu kazi byabimaze kuba saa 11:20 ndasaba ko banyishyura rinete zanjye kanzu yo ntacyo bitwaye nzakudodesha n'iyindi kuboko nako ntacyo mfite mitiweri nzivuza nta kibazo ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyakabanda ariwe nakunagize Florence maze adusubiza mu magambo yagira ati mufasha nyine mpamagara abo banyerondo mbabaze impamvu bari kumubaza umusanzu kandi atari uwo mu kagari kabo ubundi se bisanzwe bibaho yuko abanyerondo bazinduka bafata abaturage bababaza imisanzu hari fayigi ibaho mu gitondo iyo bayikoze yo kubyuka bishyuza abantu ariko ntabwo bishyuza umuntu utari uwaho ngaho iyo ababwiye ngo si uwaho baramureka iba nko mu masaha yasangaho iyo faya iba nko mu gitondo saa 12 gutyo ikibazo cy'urugomo rukomeje guterwa n'amanyerondo muri uyu murenge wa Nyakabanda ntabwo kigaragaye ubu ngubu dore kuko bwije n'uko ubukeye aba banyerondo bakomeza kugenda bahohotera abaturage ndetse inzego zijye zitandukanye zikagenda zibakingira ikibaba ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira kugira ngo aba banyerondo bashobore kuba bakubaha abaturage bikakuyobera Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda turi mu gahinda k'amazu rwose gagiye kutugwaho turaryama ntidukanguke n'abasigajwe inyuma n'amateka batujwe mu kagari ka Terimbere umurenge wa Nyabirasi w'akarere ka Rutsiro basaba ubuyobozi ko bwabafasha gusanurirwa amazu bubakiwe ngo kuko amaze kwangirika ikibazo cyacu cy'amazu kirahambaye cyane kuko harimo iziyashimwe n'imitingito ziza zirasatagurika ahasigaye n'isi mihari igahombagurika ikitimba hasi urebye yino nzu kwimeze gutura iratura hari naho umutingito wagize ute wayishanyijwe mbese numva ngo iratura mbese imeze nabi ku buryo nonda sishobora kuba yona mugwa inzu ye kwangirika kose ni amabati gashaje amabati yo hejuru niko gashaje no hasi nawe yari yamaze kugira ariko baza kuyihoma barayitunganya ikibazo dufite ni amabati n'isakara imvura iragwa bikangiraho hasi no hasi harasenyutse bavuga ko ngo bahora n'ubwoba ko ashobora kubagwaho duhora n'ubwoba ku izo nzu zitazugwaho tukagira ubwoba tuti ese ni umwana w'uruhinja nawe urimo nzapfana nawe ibyo bigahora biduteye ubwoba duhangayikishijwe no kugira ngo imvura igwe usanga iri kumunyagira ari gutitira bakomeza bavuga ko nta bushobozi bafite bwo kwisanurira ngo kuko no kubona amafunguro bisaba kujya gusabiriza twewe dutunzwe no gusabiriza iyo twabuze aho dusaba turaburara nibwo buzima turimo
abana bakaba bari kurira da nibyo turya tubibona ariko ubushake bw'Imana ukagenda ukajya kumuturage ese ntiwamfungurira akagukoreramo tubiri akaba ari kujya kurare nanone bakomeza bavuga ko ngo bashengurwe no guhora babeshwa n'abayobozi bababwira ko bari bwubakirwe ukuntu baza kutubwira rero bagera ahantu bakayafotora bamara kuyafotora ngo igihe n'iki tuzaza tuyareye tuyasuzume tuyakosore bakigendera gucyo kugeza n'amagingo n'umurenge nagwa gurazaga kugafotora mwababyeyi imwe ngaheruka bafotora bakavuga ngo barakubakira muri gari amezi gari imbere ngategereza ngahepfo ibakomeza basaba abayobozi ngo ko bakura mu magambo ibyo bavuga bakabishyira mu bikorwa abayobozi bahora baza kuturebera amazu bati tuzayategura tukababu ubwo icyo twasaba ubuyobozi ni ukugira ngo ibyo babikure mu nzira batugirira ngo amazu neza tusaba kugira ngo bamusakarire yere kugira kuba mu nzu idasakaye imvura yagwa akabura hawahungira nicyo kendo ni isakaro nkeneye ngo nere kukonja kandi muhari baba mvugururire banshakarire ahaheza hashukuye ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Mirwa Migabo umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyabirasi yagize ati uko bafashwe n'ubundi tuzongera tugenda tubafasha ariko ntagira ngo ubundi gufasha umuntu nagomba gutekereza uburyo ko yakwifasha ariko banagira ngo kuri bo ku ruhande rw'umwariko barabajwe n'amateka twari twasabye akare ko kazatwunganira kongera kubasanira mu buryo burambye imwe mu nkingesha turete y'u Rwanda yubakiye muri politiki yayo ni imibereho myiza y'abaturage mu gushyira mu bikorwa uyu mugambi guverinoma y'u Rwanda yubakira abatishoboye ikanabaha inkunga zitandukanye zibafasha kwikura mu bukene mu rwego rwo guharanira umuryango ubayeho neza kandi utekanye Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro Uyu musaza numwe mubavuga ko aherutse gukubitwa na bamwe mu bigize ntakoreka bazindukira mu nzoga bagaragara muri aka gace nzamutse umuhungu w'inshikuzi inkune naye mfite inkubita gatatu mwitako bukengiye kwa mudugudu waha muri rwimbogo rukera ati uwo muhungu yigize igisazi n'igisari tekereza ite transif viv ni n'umusiniya ngira ngo yaba ari puri trois asiniya uru rero akwigira kwisarisha Ya Petra Fore, Dora Sort, Nanu et Tempare, Nani Drua, Rimuese Gatat, Nani et Te, Ni Kwaba Hamatunga Tegirumushu. Kimwe n'abandi baturage bakomeza kugaragaza impungenge batewe n'urugomo rugaragara muri aka gace rukomeje kubakorerwa. Agiye kurega ngo n'ubundi ni ibisare goma agasima biruzu iyo uvuze bagukubitira ubuntu bakanakugura amafaranga ngo kugira ngo baburane n'umuntu muzima baburana n'uwapfuye ngo kugira ngo baburane n'umuntu muzima baburana n'uwapfuye ni inzoga babyuka banywa n'ibimogi haraho babicuruza hano hirya na gasantere kaba mu rugomo iyo bagukubise ntaho wakitabariza ntaho warega haba harimo ibyihe bitamenye ubwoko bwabyo mu byifuzo byabo basaba ko inzego z'ubuyobozi zarushaho gukomeza kubegera rwose ubuyobozi butubaye hafi bakaducungira umutekano byabyiza kurushaho kuko natwe abantu baguye bagasinda bakarwana ntabwo bidushimisha nk'abaturage basaba yuko batuba hafi umuntu yajya ajya kubaregera bakajya nk'umwatwe tuba dutanze amakuru rwose ntabwo turaramuka Natwe tuba dutanze amakuru ntago turaramuka niyo twapfa mujye mumenya ngo tuzize amakuru tuba twatanze kuko niyo yatanze ubu buri hano ubu yarangije kuyamugezaho aragenda namara kuyamugezeho na hano arahansanga n'uguhamba nka babiri cyangwa batatu ejo bundi bakubise umuntu witwa Ahimana Zaburoni yaraje nabwo bagiye kugwana nabwo agenda ajya gukiza barangije nabo baramukubita barapfuye ni rugomo rumaze iminsi mu gasima rusanzwe keka mudukoreye ubuvugizi ubundi barangiza ibisarigoma bakabigabanya mu gushaka kumenya byinshi kuri uru rugomo abaturage bavuga ko ahanini ruterwa n'ubusinzi bukabije bugaragara muri aka gace umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kabarore Urujeni Konsore uku niko yabigarutseho rudasanzwe twavuga ko ruhari kuruta izindi santere zihari nta rugomo rudasanzwe twavuga ko ruhari kuruta izindi santere zihari
Gusa ubwo twagiraga muri aka gace uretse abo twaganiriye batangaga ubuhamya ko bakubitiwe muri aka gasantere kazwi nko mu Gasima, hari n'abandi baturage badutangarije ko hari uwigeze kuhaburira ubuzima biturutse ku rugomo, bikagaragara ko ari ikibazo kibugarije. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo.